Kunzi wa marayika wundi reka nongere mbasuhuze mwiriwe mwaramutse bitewe naho muherereye uyu ni wa mukunzi wanyu Imana muri kumwe uyu munsi twatembereye rero tujya ahantu muhorake arimo akorera indirimbo y'amashusho ubu ngubu ngeze kuri sete ndi kugira ngo mwegere noneho mubaze indirimbo ndetse n'ibindi bitandukanye arimo adutegurira mukomeze mudukurikirane kandi ukoreshe ya ndetse na subscribe murakoze cyane reka mwegere muharakeye tugusanze aha kuri sete reka tubanze tugusuze mbere yuko tugira ikindi tukubaza uraho neza muraho neza iyi ni marayika wundi igusanze ahangaha urimo ukorera indirimbo y'amashusho reka tukubaze indirimbo urimo udukorera uyu munsi twabonye indirimbo yatambutse ariko noneho uyu munsi turabona noneho ahangaha hari abakameramane amatara ibikoresho byinshi za kamera zose uyu munsi urimo uradutegurira indirimbo bwoko ki ivuga ngo iki ifite ubuhe butumwa uyu munsi ndi kubategurira indirimbo ahandi mu gikorwa cyo gufata video indirimbo yitwa ibyo dufite mperutse kuyishyira hanze ariko nashyize hanze audio so ndi kwifuza kubona nashyira na video hanze nibyo ndimo ahangaha urakoze cyane iyi ndirimbo se urimo gukoraho uratekereza ko ushobora kuzayishyira hanze ryari binkundiye nko mu byumweru bibiri yaba yagiye hanze cyangwa se mbere yaho icyifuzo cya kirumvikana ariko byaba byiza abakunzi bacu badukurikiye ubabwiye ati mu kwezi kwa 12 cyangwa se mu kwezi kwa kangahe tariki byaba byiza ubabwiye igihe yaba yasohokeye uyu munsi turi tariki 28 z'ukwa 11 ubwo guhera kuri iyi tariki mu byumweru bibiri nkuko kuwanyuma utaha ndifuza ko yaba yagiye hanze urakoze cyane none se iyi ndirimbo ni ubutumwa urimo ubwira abadukurikiye iyi ndirimbo ndayikunda cyane indirimbo ifite ubutumwa iba yibutsa abantu ko ibyo bafite ibyo dutunze kuba twaramutse ibyo byose dukwiye kubireba tukirinda kwirarira kuko atari ku bwacu tugashima Imana iba yabitubashishije kandi tukabasha no kwerera imbuto abandi kugira ngo ubuhanga bw'Imana ibyiza Imana idukorera bibashe kugaragara muri twebwe urakoze cyane iyi ndirimbo ni nziza cyane turumva ko ari nziza ariko noneho reka tukubaze ku yindi wasohoye ntabwo twagize amahirwe yo kukubona indirimbo yavuga ngo isi izarangira ni indirimbo ifite amashusho meza cyane reka utubwire iyi ndirimbo nayo muri makeya ngo ni indirimbo yashaze rishatse kuvuga iki iyi nayo ijya gusa ninge message yari irimo ivuga ibyira abantu ko badakwiriye kuba imbata z'ibyaha byo muri iyi si kuko iyi si izarangira kandi iherezo ry'umunyabyaha twese turabizi ntago ari iherezo ryiza kandi ko imirimo dukora tukiri mu isi ari izatubashisha kwinjira mu bwami bwo mu ijuru kandi abazajya mu ijuru ni abakozi ibyiza ibishishikariza abantu kugerageza gukora ibishimwa n'Imana kugira ngo bazabashe kugera mu bwami bwo mu ijuru urakoze cyane ndumva indirimbo ziba zifite ubutumwa bwiza ni ukuvuga ngo ubu ngubu kuri channel yawe hamaze kugeraho indirimbo zingahe kuri channel yanjye mfite indirimbo ebyiri nizo maze gushyira hanze kuri ubu ngubu byanaba byiza ubwiye abantu channel yawe kugira ngo bayimenye noneho bajye no gukurikirana ibyo bihangano ku muntu waba wifuza kumva indirimbo zanjye ahantu bazibona ni kuri chaine ya YouTube cyangwa se channel nkoresha amazina ya Z Muhorakeye Z hari abayita ZD urandika Z akadomo Muhorakeye icyo gihe indirimbo zanjye zose uhita uzibona urakoze cyane none se Muhorakeye imaze kwageza indirimbo ebyiri n'iyi ngiyi dusanze urimo ufate amashusho none twitege indirimbo zawe mu gihe kingana gite cyangwa se ubundi izi akandi gaseke waba udupfunyikiye utaraduhamburira yewe indirimbo mfite zo ni nyinshi kuko intego mfite ni ugukomeza ngakora indirimbo zihimbaza Imana ubudacogora nkakomeza nzishyira hanze ibyiza bindimo nkabisangiza n'abandi kugira ngo twese dufatanye kwitegura kugaruka k'umwami wacu Yesu Kristo urakoze cyane ugize neza reka tugushimire kuri uyu mwanya mwiza uduhaye kutuganiriza ku bihangano byawe murakoze cyane kandi namwe ndabashimiye
Urakoze cyane noneho mbere yuko dusoza ijambo waba ufitiye abakunzi bawe. Ijambo nababyira ni ugukomeza tugakora uko dushoboye kose, tugakora ibyo umwami wacu ashaka kugira ngo ubwo agiye kuzagaruka twese tuzabashe kujyana nawe mu bwami bw'ijuru. Urakoze cyane, reka ngushimire wowe warukurikiranye marayika wundi, wumvise ibikorwa murake agufitiye. Ndakwinginze ngo ugende ukore share ndetse subscribe kuri Zimuhorakeye, ndetse no kuri marayika wundi ntiwibagirwe gukora subscribe na share, like ndetse na comment, nazo turazakira kugira ngo turusheho kubagezaho ibintu byinshi bibaryohe kandi muzajya mugenda mukunda. Uwiteka akomeze abane namwe, mwari kumwe nanjye Imana.